Yesu ashimwe bavandimwe twongeye gushimira Imana uyu mwanya duhaye wo kugira ngo tube imbere yayo kandi twongeye gushimira Imana ibi bihe duhaye bidasanzwe byo gusenga byo kubohoka kugira ngo Imana ikore operasiyo yayo mu mitima yacu reka dusenge dushime Imana yacu twongeye kugushimira uyu munsi twongeye kugushimira urugendo utugendesheje twongeye kugushimira iminsi itambutse uri kutuganiriza by'umwihariko uri kuvugana n'imitima yacu uri kutubohora uri kudukiza ijambo ryawe riri gukora umurimo wawe mu mitima yacu umunsi ku wundi mwami Imana n'uyu munsi turagarutse n'uyu munsi tugarutse imbere yawe n'uyu munsi tugarutse ku birenge byawe mukiza nta wundi amaso yacu warangamiye ni wowe turakwifuza turagukeneye uyu munsi wongere wumve buri mutima mwami Imana hirya no hino abariho bakwambaza abariho bakwinginga uko buri muntu agutakira maze mwami Imana tugirire neza turagushimira operasiyo yaduhamagayemo turagushimira umurimo uri gukora turagutegereje mwami n'uyu mwanya turagutegereje uburyo ugiye kutuganiriza ugiye kuvugana natwe uburyo ugiye kutugendera bw'umwihariko imitima yacu ni wowe birangamiye ni wowe mwami Imana dutegereje ni wowe twifuza ni wowe dukeneye ni wowe buri muntu akeneye umuntu wese wafashe iyi minsi mwami Imana akayishyira iruhande kugira ngo abane nawe kugira ngo agire ibihe byo gusabana nawe mwami nta wundi akeneye ni wowe niyo mpamvu tuzamura imitima yacu tukuramya mwami turakubwira ngo turagukeneye kuko niwe wavuze ngo uzakwizera wese uzakwiringira wese amazi y'ubugingo azadutubiza mu buzima bwe natwe turagukeneye natwe turakwifuza tuguhaye ikaze muri fellowship yacu mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen waravuze mwami uzakwizera wese migezi y'amazi y'ubugingo izamutembamo kugeza iteka ryose niyo mpamvu turi hano waravuze mwami uzakwizera wese migezi y'amazi y'ubugingo izagutembamo kugeza iteka ryose niyo mpamvu turi hano turagunyotewe turagukeneye turakwifuza za Yesu binu tuzu uzu izabgawe turagukene turagukene turakwifuza binu tuzu uzu izabgawe reka tuzamura imitima yacu tumubwire ngo mwami Imana turagukeneye mwami Imana turakwifuza kuri uyu mugoroba turagukeneye uri utwuzuza ubwiza bwawe ngwino uvugane natwe ngwino ukore mu buzima bwacu mwami ni ryo sengesho ryacu
tugarutse imbere yawe tukubwira ngo nta wundi dukeneye, nta wundi twifuza, nta wundi dushaka, nta wundi tuje guhamagara, nta wundi twifuza mu buzima bwacu atari wowe Mwami. Ni wowe watwuzuza ubwiza, ni wowe watwuzuza ubuzima dukeneye, ni wowe wumva gutaka kwacu, ni wowe wumva gusenga kwacu. Oh, nta wundi dukeneye Mwami, nta wundi dukeneye Yesu. N'uyu mwanya tugarutse imbere hawe, ni wowe dukeneye, ni wowe tuhamagara Yesu. Ni wowe duhamagara mu buzima bwacu, Mwuka Wera ni wowe duhamagara mu buzima bwacu, Data ni wowe duhamagara mu buzima bwacu, Data ni wowe twifuza, ni wowe dukeneye, ni wowe dukeneye, ni wowe abera bakeneye, ni wowe abavandimwe hirya no hino batakaba kwinginga bakeneye. Nta wundi dukeneye mwaha, nta wundi twambaza, nta wundi dushaka Mwami, ni wowe, ni wowe Mwami. Muri fellowship ni wowe dukeneye, ni wowe Yesu. Yesu, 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 hamagara Yesu, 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 hamagara Yesu, Yesu, ni wowe Yesu, Yesu, ni wowe dushaka Yesu. Hamagara Mwuka Wera, Mwuka, Mwuka Wera, Mwuka, Mwuka Wera, Mwuka. Reka amazi, reka amazi y'ubugingo antembemo. Reka Mwuka Wera bari uganza, oye, mu bingora bikambuza amahoro. Imitwaro, imitwaro yange ndayigukore. Mwuka Wera, hamagara Data, Data, Data mwiza, Data, turagushaka Data, Data, hamagara Yesu, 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 hamagara Yesu. Hamagara Yesu, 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 Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe dukeneye, Yesu niwe twifuza. Mwene Data, mu minsi nk'iyi Imana yaduhamagaye kugira ngo itugirire neza, Yesu niwe dukeneye, Yesu niwe wagira icyo akora mu buzima bwacu, Yesu niwe ufite ijambo ridukiza, Yesu niwe ufite ijambo ritubohora, Yesu niwe ufite ijambo ritwambika imbaraga, Yesu wenyine ni imbaraga mu buzima bwacu. Reka uyu mwanya wose, iyi fellowship, uyu mwanya tugiye kumara hamwe dusenga, umutima wagumye uhamagara Yesu. Mu byifuzo bitandukanye tugiye gusengera, umutima wawe ntuceceke guhamagara Yesu. Iyi minsi Imana yaduhamagaye ngo tugire uruhande, kora umurimo mu buzima bwacu, umutima wawe ntucogore guhamagara Kristo. Ntucogore kumubwira, Yesu niwe ufite icyo yakora, Yesu niwe watubohora, Yesu niwe muzima.
niwe wazutse ni muzima afite icyo akora mu buzima bwacu. Dushimiye rero Imana uburyo iri kubana natwe, dushimiye uburyo Imana iri kutuyobora, dushimiye ubwiru buri mu ijambo ry'Imana, dushimiye ukuntu buri gice cyose Imana itugezamo ifite ijambo ry'umwihariko iri kutwigisha. Dushimiye uru rugendo, dushimiye kubohora, dushimiye gutangira kwigisha abayisiraheli kwiringira Imana, kuyizera, none kubw'umwihariko dushimiye Imana amagambo yatuganirije ku munsi watambutse w'ejo. Mwene Data, hari ibintu bitandukanye Imana yatuganirije ejo, uyu munsi nifuza ngo tubisengeremo. Tubisengeremo, hari uko Imana yakuganirije, ariko reka uzamure umutima wawe, dufatanye, dusenge, dusabe Imana ibyo yatwigishije ntitubicikanwe, tubisabe, tuvuge ngo Mwami, niba warabikoreye abakiriya gihe, natwe uyu munsi wabidukorera. Icyifuzo cya mbere nifuza ngo dusengeremo, kandi kirimo ikintu Imana yongeye kuduhuguramo kutwigisha, nuko twabonye mu bice byatambutse Imana ibwira Mose ngo hamagara ngo ntoranyiriza Aroni n'abahungu be mbashinge umurimo w'ubutambyi. Ariko ejo Imana irongera avuga ngo magarira ngo itoranya baserare, kugira ngo Imana imukoreshe umurimo wo guhanga ibintu byo gukora mu nzu y'Imana, mu ihema ry'Imana. Bene Data, dore icyifuzo cya mbere tugiye gusengera. Ni ugusenga kugira ngo Imana idukize imyumvire itekereza ko abahamagawe n'abahamagariwe imirimo y'ubutambyi cyangwa imirimo yo kugatuti gusa. Imana ihamagara mu buryo butandukanye. Mwene Data, uyu munsi dusenge kugira ngo Imana idukize iyo myumvire. Idukize imyumvire itekereza ko guhamagarwa n'igihe bagusengeye, n'uwahamagawe ari umudiyakoni, n'uwahamagawe ari umupasiteri, ariko aha ejo Imana yaradutangaje. Ihamagara abana kubwo imirimo itandukanye, ngo bakore ibintu by'ubuhanga, by'ubwenge, byo gukora he mu nzu y'Imana, mu ihema ry'Imana. Mwene Data, waba uri ahantu wisuzugura cyangwa utekereza ko Imana itaguhamagaye, kuko ijambo ry'Imana avuga ngo abo yatoranije yarabahamagaye, abo yakirije, abo yagakiza yarabahamagaye, nawe nanjye yaraduhamagaye. Reka dusenge, dusabe Imana idukize iyo myumvire, dusabe ntitube abagitwarwa n'iyo myumvire, kumva ngo abahamagawe n'abakora ubutambyi bwo kugatuti. Imana ejo yarabitweretse. Reka tuzamure umutima wacu dusenge. Mwami Imana, twongeye kuza imbere yawe tugushimiye amagambo watuganirije. Twongeye kubona mu ijambo ryawe wigaragaza neza, nk'uko wahamagaye Aroni n'abahungu be ukabahamagarira umurimo w'ubutambyi. Twabonye Mwami Imana uhamagara no mu yindi mirimo, uhamagara mu mirimo yo guhanga, uhamagara mu mirimo yo gutegura, uhamagara mu mirimo y'ibikenewe mu ihema ry'ibonaniro, mu ihema aho wifuze kuhurira no kubana n'ubwoko bwawe. Mwami Imana, turakwinginze uyu munsi, nitwahakana ko kenshi mu buzima bwacu dusubizwa inyuma, twirengagiza, tutanaha agaciro impano zitandukanye washyize mu buzima bwacu, tugahora twibaza ngo nyamara impano yanjye imera nk'iyakanaka, iyo nanjye mpamagarirwa gukora ibi, ega ntabwo nshobora kugukora ntahagaze ku gatuti. Mwami Imana, uyu munsi ijambo ryawe ryabinyomoje, uduhamagara mu buryo butandukanye, kandi uduhamagarira imihamagaro itandukanye. Udukiza umwuka wo kwisuzugura, udukiza umwuka wo gukompara, Mwami Imana, impano, kuko buri wese wamugeneye bitewe nk'uko ubishaka, kuko ijambo ryawe ritubwira ngo ni umwuka wera ngo ni ukorera muri twese, ngo kandi akagenera buri muntu icyo yamugeneye. Mwami Imana, uyu munsi nyuma yo kumvira ijambo ntabwo turaba kwisuzugura, nyuma yo kumvira ijambo ntabwo turaba kiyoborwa n'imyumvire yo gutekereza ko natwe mu mpano zitandukanye tutabasha kugukorera kandi ukishima. Turakwinginze udukize iyo myumvire, udukize imyumvire idasingiye mu ijambo ryawe. Uyu munsi duhe kugana mu ijambo ryawe, uyu munsi duhe kwemera icyo washyize mu buzima bwacu, uyu munsi duhe kwemera ubutunzi butandukanye, impano zitandukanye, ubugeni n'ubukorikori budasanzwe washyize mu buzima bwacu, ushaka gukoresha uyu munsi mu nzu yawe. Turagusabye Mwami Imana, turinginga ku bwacu, turinginga ku bwa Mwene Data wese uri gukurikira. Mwene Data, dufatanyije iminsi yo kw'imbere yawe, Mwami Imana, muri operasiyo waduhamagara ya Bohoka, utubohora mu byaha, si ibyaha gusa, ahubwo utubohora no muri myumvire, kugira ngo duhagare dushikamye, turi mu kuri kwawe, turi mu ijambo ryawe, ukabohora n'impano zacu kugira ngo zose zigukorere, kugira ngo umubiri wa Kristo ubashe gukorerwa kandi wuzuye mu mpande zose, kuko ibidutunga, ibizatunga umubiri wa Kristo biri mu itorero, biri mu bana bawe.
urakoze mwami urakoze kumva gusenga ni mwinsira rya Kristo dusenze twizeye amen dufite ikindi kifuzo cya kabiri dusenga umwigisha wejo yakomoje ku kintu aravuga ati ngo nta kintu gitangaje nko kubona ko ibintu byari bikenewe ibintu byari bikenewe mu ihema by'ibonaniro byose byari hagati mu bayisiraheli byari bihagari hagati muri bo nta kintu na kimwe bagiye gutira ibyari bikenewe byari muri bo bene data ibikenewe kuba ku mubiri wa Kristo ibikenewe mu mubiri wa Kristo mu itorero rya Kristo biri hagati muri twe biri mu buzima bwacu ikitari muri nge kiri muri wowe ikitari muri wowe kiri muri mwene data wundi mwami imana umuvandimwe ndakwinginze dusenge twizere tumenye ngo imana yaduhamagaye yaratwujuje nta gap irimo dore rero hano dukwiye kwisuzuma neza ese haba hari ikintu uzi kiri muri wowe uyu munsi utari huha Kristo ngo gikore mu nzu ngo gikorere imana umushumba kensha kunze kubigarukaho ibikorera imana si bikorera hano mu nzu hano muri church cyangwa muri church setup reka mbyite gucyo ahubwo ni bikorera umurimo w'imana ahagutse turi mu rusengero turi mu ngo zacu turi mu mirimo yacu turi mu miryango yacu aho hose n'ahantu tubasha gukorera imana dore rero ikintu dukwiye kwiga tukasukisuzuma ese uyu munsi ntabwo ari ngiyewe cyangwa wowe twaba duteje icyuho mu murimo w'imana ntabwo icyuho cyaba giturutse yuko icyo ufite ari kimana rikwe kuzamurika gikoresha kugira ngo habe stabilite mu itorero habe stabilite mu murimo w'imana bwa buhanga za design zari zikenewe mu itorero bwa buryo ibintu byari bikwiye gutunganya no gukorwa byari bikenewe nkuko twabyumvise mu gice cyatambutse ntawamenya ko byari mu maboko y'abavandimwe batari Mose batari Aaron uyu munsi ntabwo ari we nanjye twaduteje icyuho uyu munsi icyuho cyaba kiri mu itorero ntabwo cyaba gituruka kuri wowe nanjye twisuzugwe twibaza ko Imana itabasha kuhakorera uyu munsi turabasenga ngo icyuho ntikibe mu mubiri wa Kristo kuko Imana yaduhamagaye turi umubiri wuzuye kandi ibikenewe byose biri hagati muri twe zani cyawe nzani cyanjye umwami Imana bikoreshe nk'uko abishaka reka dusenge icyuho ntikiboneke mu nzu y'Imana reka dusenge ntaba ari wowe ntaba ninge twabitandaro yo kuzana icyuho mu murimo w'Imana Mwami Imana twongeye guca bugufi imbere yawe twongeye kuza imbere yawe uko nisengera uko n'abavandimwe dusenga n'abari hirya no hino basenga Mwami Imana turakwinginze uduhe imbaraga utugirire ubuntu ntituzane icyuho mu murimo wawe ntituzane icyuho mu nzu yawe ntituzane icyuho mu mubiri wa Kristo supretexte yuko turiho dusuzugura ibyo waduhaye supretexte yuko turiho kwibaza ko ntacyo dufite cyo kuzana nyamara Mwami Imana mwijuru ubona gihari Mwami Imana watuganirije kenshi ngo ibyo tujya tubona muri uyu murimo tukabona bitariho bikorwa neza tukabona bidahagaze neza ngo nitwe tuba dufite igisubizo ayo maso tuba twahawe deja arahagije kugira ngo yakoreshe aho ngaho niho bitangirira kugira ngo ukoreshe icyo kintu waduhaye wubake umubiri wa Kristo wubake itorero ryawe Mwami Imana turakwinginze twisengera nk'uko icyubatse itorero ry'Imana icyubatse ihema Mwami Imana ry'ibonaniro wifuje kubana n'abayisiraheli nta na rimwe kigeze gikurwa hanze ahubwo cyari hagati muri bo turasenze Mwami Imana kugira ngo ibiri muri twebwe byose bihaguruke kugira ngo bibe a ton service Seigneur bigukorere ntihabe icyuho mu nzu yawe ntihabe icyuho mu murimo wawe ntihabe icyuho mu itorero ntihabe icyuho mu mubiri wa Kristo nyamara waraduhamagaye waradutoranije twese mu mihamagaro itandukanye kugira ngo tugukorere kugira ngo Mwami Imana ntihagire na hamwe umwanzi yakwinjirira ntihagire na hamwe twakwiganyira buri kintu cyakuzuza cyafasha muri uyu murimo kandi byose urabiduhaye turanze icyuho mu izina rya Yesu Kristo ndanze ubuzima bwanjye kubwa icyuho mu murimo wa Kristo ndanze ubuzima bwanjye kubwa icyuho mu murimo mu mubiri wa Kristo reka uruhare rwanjye Mwami Imana rugaragare reka uruhare rw'umuvandimwe Mwami Imana rugaragare reka uruhare rwa buri muntu wese wakijijwe kuko mwana w'Imana wadukijije kugira ngo tugendane nawe kugira ngo tugukorere wabitugarukiyeho kenshi ubigarutse ubitwibutsa ngo wabohoye aba
Israheli wabavanye muri Egypti wavanye mu bubata kugira ngo bagende bagukorere mwami Imana watubohoye wadukijije ngo tugukorere niyo mpamvu tukwinginga ngo ubuzima bwacu imibereho yacu ibyo waduhaye nibibe byatuma mwami haba icyuho mu murimo wawe nibibe byatuma haba icyuho mu itorero ryawe Yesu turakwinginze ndinginga ku bwanjye ndinginga ku bw'umuvandimwe nihabe numwe mwami Imana ubuzima bwe aribwo bwaba impamvu y'icyuho mu murimo wawe mwami kuko waduhamagaye uzi ko tubasha kuzuza neza ibikene byose bihagati muri twe uduhe kubyizera uduhe kubigenderamo kandi ubiduhere kukwagukira mwami kugira ngo ukoreshe ibyo washyize muri twe kuko ubishaka urakoze mwami kumva gusenga kwacu ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen tugiye ku cyifuzo cya gatatu ku cyifuzo cya gatatu hari amagambo twasomye mu gice twasomye ejo aho yavuze ngo mwuzuza umwuka w'Imana kugira ngo agire ubwenge mwuzuza umwuka w'Imana kugira ngo agire ubwenge mwene data dukeneye umwuka w'Imana kugira ngo aduhishurire ega nizo mpano ari giye tutazisobanukirwa ikindi ari niza duha hari nizo nibaza ngo wenda petetere ni mu byo nsanzwe nzinshoboye kandi umwana mwami Imana ashaka kumpa izindi abona zikenewe akabona nta handi yakururukira usibye muri wowe reka dusabe atwuzuza umwuka atwuzuza umwuka wera kuko umwuka wera nyine nubosha gukoresha impano z'Imana zigasohoza iki Imana yaziduhereye dusabye kuzuza dusabe kuzura umwuka wera dusabe kuzura umwuka wera mu bigaragara ko ari bito mu bigaragara ko ari binini mu bigaragara ko ari impano zishobora kugaragara imbere y'abantu mu bigaragara ko ari impano zishobora gukora Imana ishobora gukoreramo twicaye abantu batatubona mu bigaragara ko ari impano abantu mu maso badashobora guha agaciro iki Imana idusaba ni kimwe gusa dusabe uyu munsi kugira ngo twuzuze umwuka wera Imana itwuzuze umwuka wera wenyine ni wazi uko abigenza niwazi uko abigenza ya mpano yawe igasohoza iki Imana yayigushyiriyemo kandi niwuzi ukuntu abikora neza igakora umurimo w'Imana ni nacyo gitandukanya ubugeni impano kuko abantu benshi bagira ubugeni kugira sense yo kugira ubugeni skills zitandukanye ubumenyi butandukanye ni nacyo kibitandukanye igitandukanya ibikorera Imana nuko bebewe n'umwuka w'Imana nuko umwuka wera aba birimo nuko umwuka wera ari ubiyobora nuko umwuka wera ari ubyicayemo nuko umwuka wera ari ubikomanda nuko umwuka wera ari we ukorera muri twe dusabe kuzura umwuka wera nitwuzura umwuka wera ibyo Imana yaduhaye ibyo tuzi nibyo tutazi azabiduhishurira kandi azakorera muri twe umurimo w'Imana uhabwa icyubahiro dufatanye indirimbo ntoya maze twinjira mu gusenga dusabe ngo witeka twuzuze umwuka wera twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera maze udukoreshe twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera maze udukoreshe twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera maze udukoreshe reka ibisengesho ryawe twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera data twuzuze mwuka wera twuzuze mwuka wera maze udukoreshe twuzuze mwuka wera oh yeah twuzuze mwuka wera oh yeah twuzuze mwuka wera maze udukoreshe turagusaba data utwuzuze umwuka wera inyama n'amaraso nibyo bashaka kugukorera tureke n'umwuka wera mwami kugira ngo tubashe kumenya uko tugukorera ibyo washize muri twe mwami Yesu nibyo bashaka kubikoresha mwami tudafite umwuka wera
niyo mpamvu data tugusaba ngo tukuzuze umwuka wawe wera. Turagusaba ngo tukuzuze umwuka wawe wera, utukuzuze umwuka wawe wera, kugira ngo tubashe kumenya mwami ko tuhagukorera, kugira ngo impano ziri muri twe mwami zigukorere nk'uko bikwiriye. Iyi niryo sengesho mwami ngusaba, nijyo mwami nsengera na mugenzi wanje, nijyo mwami tugusaba uyu mugoroba, utukuzuze umwuka wawe wera kugira ngo tubashe kugukorera nk'uko bikwiriye, kugira ngo impano wateretse muri twe mwami Yesu zibashe kugukorera, kugira ngo tubashe kumenya mwami uko zamarira ubwami bwawe, uko zagizigirira akamaro. Utukuzuze nicyo sengesho cyanje mwami, unyuzuze, unyuzuze umwuka wawe wera mwami, unyuzuze mwami, utukuzuze Yesu, utukuzuze mwami, maze dukoreshe. Amen. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Tugiye mu mwanya mwiza wo kongera kumva ijambo ry'Imana, icyo yifuza kutuganiriza mu gice gikurikira. Reka rero tutegure imitima yacu, reka wongere ufate uyu mwanya, ufate Bibiliya yawe, aho wicaye, aho uturije, waba uri mu rugo, aho uri hose, fata Bibiliya maze uyu mwanya twongere twumve Imana ishaka kutuganiriza, twumve icyo yatugeneye cy'umwihariko muri iki gice tugezeho cya 32. Imana ibaho umugisha. Yesu ashimwe. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, dushimiye Imana. Pastor Olivier n'abaririmbyi batugiriye neza, batuyoboye mu isengesho risobanutse. Ntekereza ko wowe utaruhare ejo cyangwa utarabashije gukurikira wumvise neza aho tugeze, tuvayo. Imana yacu ishimwe, turiho turavayo. Tugeze rero ku gice cya 32, tuvayo. Ndagira ngo nkwibutse turiho turavayo. Turabohoka, hari ibyo turiho dusiga, hari ibyo turiho twiyambura, turiho turavayo. Imana yacu ishimwe cyane. Mu gice cya 32 rero hari ikintu cyahabaye nifuza gukurura ngo urebe. Imana iriho iratwigisha ubuyobozi, niho twari tugeze. Imana iriho iratoranya abayobozi. Imana iriho irigisha Mose ubuyobozi. Iriho irasiga abayobozi, iriho irarobanura abantu, iriho iravuga abo yateganije bazakora. Mbese Imana irakatajeyo, iri ku kazi. Kuva ibavanye muri Egiputa ntirahagarara, iri ku kazi. Ariko mwene data, uze kureba, ndizera ko wasomye ku gice cya 32, uzi ko amemto Imana yahamagaye Mose yazamutse ku musozi na Yosuwa hafi aho, abandi nabo bari mu bindi. Ibyo hari icyo byumvaho? Imana itari kure vrema, iri hafi aho, iriho iratanga amabwiriza, ikomeje gahunda yayo. Mbese reka tuvuge ngo umwuka wera rwose arahari muri abo bantu, umwuka ntari kure, ariko hagati aho hari abandi bariho bakora ibindi. Icyo ngicyo kikwigisha, Imana iriho ikora, abandi nabo bariho bakora. Mu bantu bamwe bose bafite gahunda imwe, hacitsemo ibice bibiri. Imana iriho iratanga amabwiriza y'umurimo, abandi nabo bari ku bindi. Mwene data, hari ikintu cyiza Pastor Olivier tubwiye asenga kandi duhora tuvuga. Iyo tuvuga ubuyobozi, ni byiza muri eglise cyangwa mu rusengero, niho hantu twigira tukabibona. Ibi bintu biroroha cyane kubibona, kuko turabana, tujya duhura, turakorana. Ariko ntuzirimitaho, ntukirimitaho ngaho kugira ngo wifashe kumva. Utekereze mu rugo, utekereza aho ukora, niba muri abakristo muhari. Imana iri ku kazi, abandi nabo bari ku kandi. Hano rero tubonye iki? Aroni wa wundi uri huvugwa, Aroni warobanuwe, Aroni wasizwe, Aroni barangije kubwira ibintu bikomeye, Aroni wabonye Imana mwoka byaramwe, Aroni yabonye Imana ibyo yakoze we na Mose imbere ya Farawo. Numuhamya, nta n'undi muntu wabimuvugira nk'uko yabibonye. Icyo nshaka kukubwira ni iki? Ubonye ko Satani atagira isoni. Aroni yabonye Imana,
Aroni yabonye bahaguruka. Aroni yabonye ubutabazi bw'Imana. Aroni yabonye ukuntu Imana yagiye ikorera Farawo. Aroni yabonye bya bintu byose twabonye mu butayu inyanja itukura byose. Ariko nimwibaze ku kimasa. Ikimasa gihindutse Imana izuba riva. Aroni akemera bigatinyuka. Ese urashaka kumbwira ko Aroni n'umwihariko w'ububi? Mwene data, ndibwira nkubwira. Ntabwo Satani akangwa n'urugendo ugenze. Ntabwo Satani akangwa na titre ugira mu nzu y'Imana. Satani ntakangwa na exploit wigeze kubona kera. Nta kintu bimubwiye. Satani ni umwuka mubi uhora ushakisha umuryango. Nta kintu bimubwiye ko wamenye Imana, wabonye Imana, wakorewe ibitangaza, wabonye ibitangaza. Icyampa ngo wowe nanjye tuva aho hantu. Tumenye ntabwo Satani ntacyo bimubwiye. Aratinyuka Aroni na ya myenda na kwa kuhagirwa na bya bintu. Ushutswe ninde na Aroni. Rero nafashe umutwe w'aha hantu ndavuga ngo umubi avangira umuntu umwe mu itsinda ryose bikafekta itsinda ryose nyine bikafekta umubiri wose. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Bakorinto ba mbere Paulo yabwiye Abakorinto ariko no mu Baroma birimo yarabivuze. Uziko turi umubiri wa Kristo. Buri muntu n'urugingo rw'undi. Twese duhuye abizera tubyara umubiri wa Kristo. Ariko sobanukirwa iki? Umuntu umwe urugingo rumwe. Ngo rumeze neza bitumiza iri hafa aho nazo zishobora kugubwa neza. Urugingo rumwe rurwaye birwaza umubiri wose. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Hano tubonye urugero neza. Aho umuntu umwe abererekera Satani, noneho uri umuyobozi biba biteye ubwoba. Noneho Satani akinjira akica umubiri wose. Munyemerere nsome mu Bakorinto ba mbere 5 kugira ngo mwumve mu isezerano rishya ntari najya kure. Mwumve mu isezerano rishya uko Paulo yabivuzeho kugira ngo ubyumve aho bihuriye. Noneho ndevelope umutwe uravuga ngo ubugoryi bukomeye bw'Abakorinto. Abo ni abakristo n'itorero ry'Ikorinto batubwira, ariko ngo hari ubugoryi bukomeye. Ubwo bugoryi bukomeye ni umuntu ngo inkuru yamamaye hose yuko muri mwe habonetse ubusambanyi ndetse bw'uburyo butaboneka no mu bapagani. Umuntu kwenda mukase cyangwa kuryamana na mukase, namwe muraho muri himbaza aho kubabara. Kandi ari byo byari bibakwiriye ngo uwakoze icyo cyaha akurwe murimo. Kuko jyewe nubwo ntari kumwe namwe mu mubiri, nahoranye namwe mu mwuka. Kandi ubwo bimeze bityo namaze guciraho iteka uwakoze ibisa bityo nkaho mpari. Kandi ubwo nari nteraniye namwe hamwe namwe mu mutima wanjye, mfite ububasha nahawe n'umwami wacu Yesu kugira ngo uwo muntu muhe Satani umubiri w'urimbuke, umwuka we ubone kuzakira ku munsi w'umwami Yesu. Hanyuma ku murongo wa nyuma haravuga ngo ariko ngo abo hanze Imana siyo iciraho iteka mukuru wa munyabyaha muri mwe. Nako gapande nashaka kubabwira. Hano turumva iki? Inkuru uroye ngiye kudetaya niyi ngiye. Dushobora kubireba muri Ancien Testament cyangwa mu Isezerano rya Kera tukavuga ngo ibi bintu byabaye aha hantu ni ibiki? Ibi bintu biravuga iki? Paulo yabivuzeho. Ndaza kubigarukaho. Murumva nawe yaravuze ati sabo hanze mvuga. Umuntu mubi hagati muri mwe mwabonyeho ububi busa butyo, ni mu mwizore, ni mu mukuremo. Tigewe nciye urubanza nahawe n'umwami n'umwuka wera, uwo muntu naveho. Nubwo ibyabaye byabaye ntahahagaze ntabihagazeho ngo mbirebe, ariko mu butware nahawe ikintu nk'icyo ngicyo nikive hagati muri kubera iki? Ngo agasemburo gake gatuburiro be ryose. Umuntu umwe ashobora gukora ikintu kikanduza itorero ryose. Umuntu umwe ashobora gukora ikintu kikitirirwa itorero rya Kristo, kandi ari umuntu umwe wagikoze. Bishaka kuvuga iki? Uburemere bw'icyaha, uburemere bw'ikibi. Yesu ashimwe cyane. Mose rero Aroni nako bigenze biti. Aroni baramubwiye bati rwose Mose ntituzi iyo yagiye, duheraho. Abayisraeli baramubwiye ati Mose ntituzi iyo yagiye, mwene data nkubaze. Wowe ubuye dusoma Mose ntitwari tuzi iyo yagiye.
Mose ariho arabonana n'Imana, Mose arakataje ahubwo ariho ari kumwe n'Imana na Yosua, ariko abandi bati no. Wa muntu watuvanye muri Egiputa, wa muntu. Donc abaye umuntu. Yamabwiriza yose iyo bijya gupfa nkwigishe mwene data abantu b'Imana tugira ngo nibo tu puissant. No. Ibintu bijya gupfa ibyiza tubyitirira bo twaba tumeze neza tukajya ngo nibo bakoze ibyago byaza akaba ari bo bagomba kubiriha icyo kintu veyo uwo ni mentalite yo muri Egiputa kuko habagaho bosi habaho farao iyo ni mentalite y'ubucakara hagomba umuyobozi hagomba ikintu cy'igitegetsi kiraho ngaho hagomba umuntu bakomera amashyi hagomba umuntu urumva mentalite bagifite nkubwira ngo we nange dukizwe niyo umuntu chef w'ingabo bene data icyo kintu tugikizwe mu itoro rya Kristo tugikizwe icyo kintu turakibona kiriho n'uyu munsi dushobora kugira ngo niba ari abakoze vodor no hari mentalite iri inyuma umuyobozi ni umuntu niwe wabahaye gukira niwe wabahaye byose niwe no abayobozi b'ibintu by'umwuka abayobozi b'Imana ni abantu bahagaze mu mwanya w'Imana ngo bakore ibintu by'Imana ni abantu nabo buzura umwuka tumaze gusengera bagakora ibintu by'Imana niba abantu banabubashye niba abantu banagendanye nabo bari abantu bubahaga Mose parce que Mose ariho arabwirwa n'Uwiteka Mose nawe ariho arakora ibintu yabwiwe n'Uwiteka ariko Mose hirya y'Uwiteka ni iki yanavuga iki bene data iyo mentalite tuyikizwe mu izina rya Yesu mu itoro rya Kristo ryose tubonye ahantu abantu bafata umwanya w'Imana ese très dangereux tubonye ahantu abayobozi b'amatorero bashaka gufata umwanya w'Imana mukuri iki nicyo cyari cyagarutse wa Mose mukuri wa Mose birashaka kuvuga ntituzi Imana tuzi Mose wa Mose oya Mose yakoraga ibyo yabwiwe n'Uwiteka nubwo Mose ahubwo arakomeje aracyabwirwa n'Uwiteka yagiye kubwirwa n'Uwiteka aba rero bati turashaka icyo tubona turashaka Imana tureba icyo ni cyaha cya mbere kwimura Imana kwimura systeme kwimura imikorere y'Imana kwimura uburyo bwo gukora bw'Imana kwimura uburyo bw'amabwiriza y'Imana kuva baturutse muri Egiputa wavuze yari Imana Mose yari umuntu uhagarara Imana mwene data niyo mpamvu n'uyu munsi ndakwinginga ndabinginga namwe Omega Church nubwo twavugaga itorero universel ndabinginga ukwiriye kwimenyera Imana ejo bundi narababwiye ngo umuntu utazi Imana umuntu utazi kugandukira Imana umuntu utazi kubaha Imana ngo ayitinye ntashobora kumvira abantu Imana yashyizeho ntibishoboka ntabwo bibaho utivumbura Imana umuntu se ni wose umuntu ntabwo ari wo wakumvira kereka amategeko petetre ntabwo bishoboka ako twimenyera Imana bari abantu harageze bagaragaje sasa ntibigeze bamenya Imana ntibigeze batinya Imana mwibuke bajyaga bavuga ngo ibyo witeka kubwiye byose Mose turabikora ntabwo ntabyo bigeze bamenya barabeshye uwo bazi ni Mose uwakoze neza ni Mose uwabananije ni Mose ubarambiye ni Mose ariko muri bari abantu turaje turebe ukuntu byaje kugenda urumva icyaha cya mbere kibaye iki yuko bishyiriyeho umuyobozi mwene data Imana ikurinde kujya wimura iby'Imana yashyizeho Imana ikurinde kwishyiriraho ubuyobozi bwawe bwite mu rugo rwawe mu buzima bwawe uri umukristo Imana ikurinde kubona abayobozi bakuyobora niba ari abantu b'Imana ngo barebere mu jisho ry'abantu buntu tu abantu buntu kuko icyo gihe amaso yawe azagarukiraho hari ikintu kimwe kijya kimfasha kikankosora kigahirika byinshi Yohana umubatiza yaravuze ati jamais ntabwo nigeze mvuga ngo nimuze mugarukire kuri iki dore intama y'Imana ikiza abantu ibyaha ntabwo ari iki abakristo bagira indwara yo kugarukira ku bayobozi ishakira Imana uyimenye nibwo uzumva umuyobozi wawe uwo ari we umva n'uwa departement muzamwumva uzamwumva uzamubabariraho kumubabarira uzamwihanganiraho kumwihanganira muzagendana kuko wiyiziye Imana yawe wowe ubwawe ariko utari wayimenya utazi ukwivuga utazi ukwiteye ibyo wanzuza byitira umuyobozi ibyo wemeye uzabyitira umuyobozi
mbese bizahora ari ibyo uyu munsi vayo mu izina rya Yesu ndasenga Imana ngo tuveyo ndasenga Imana ngo Imana ifashe abayobozi twese aho turi twirinde kwishyira mu mwanya w'Imana dukora ibyo Imana yavuze duhagarare ku byo Imana yavuze ikitavuze ntiyakivuze abakemeye barakemeye abatakemeye ntibakemeye mwene data nawe aho uyobora hagararira Imana aba rero bayivanyeho igikurikiye bakoze niki bashakaga Imana bakontrola yes Aroni bari bukontrole très bien barashaka Imana bakontrola babwira none iyo mana bayibonye he ninde muntu biremeye ubumviye baramubonye babonye Aroni uri bwumve ibyo bashaka Aroni wa muntu turamubuze wowe ngwino noneho dore icyo tugusaba uraturemera Imana tureba abantu bajya bashaka umuyobozi bategeka abantu twese dukunda umuyobozi dutegeka dukunda umuntu tuza kubwira ibyo dushaka tukamukunda kuko akora ibyo dushaka tukagendana nawe igihe cyose avuga ibyo dushaka ibintu bihamanya natwe nuko bimeze mwene data ahase ndavuze ngo umuyobozi wawe ari wese ntazakosa yes azakosa Have tubone Mose amena amanuza ama ibisate by'amategeko. Umuyobozi wawe azakosa. Papa wawe azakosa. Mama wawe yakosa. Umuyobozi yakosa. Ariko ibyo ntibiguha urwaho rwo kwigira ubushaka kubawe. Ibyo ngivyo ntabwo biduha urwaho rwo kwigira abo dushaka kubawe. Aba bantu rero bati ibya Mose tubishyira hariya tube twiremeye. Mwene data Imana igukize kwiremera. Imana igukize kwishyiraho system kitova. Imana igukize kwishyiriraho ibintu wowe wishakira kuko ibintu uko biriho bigenda tino comprend plus Imana ikurinde ugenzure nawe uvuga uti bibazo ngira mu rugo rwanje aho se uko ntagandukira umugabo yes ntabwo najya mva imbere yanyu ntabivuze yashyizweho n'Imana wamwemeye nta umuguhase vraiment ugira n'Imana noneho reka mvuge ni n'umukristo bene data ugasanga ntidushaka kumvira Kristo ntidushaka kumvira ikimana yavuze system Imana yashyizeho ntituyemeye ariko hagataho twishyireho ubuyobozi bwacu wa mama we ntimundakarire ntimuntera amabuye no kuri ndababwira nibwira ntabwo ari byo ushobora gusanga ibyo byonyine bigute umvira Kristo girira Kristo jujya kuri Kristo iyo system nikora mu rusengero nikora ahantu hose hari ubuyobozi bwa Kristo Yesu ashimwe cyane kwishyiraho ubuyobozi kuvuga ngo ibisimba ishaka ubu ngiye gukurikira ibi uko surajyaye byonyine uzagirana ikibazo n'Imana je tasure ubwo se urajyaye Aroni ati no Mose aramanuka arababara Aroni rero arabemereye hari ahantu verse nziza ivuga ngo bashatse kuba icyo bashaka ako kanya babona nde babona Aroni ubemerera Mose arabisubiramo ngo Aroni yabemereye. Bene data Imana idukize abayobozi, inkize igukize, kuba icyo abantu bariho bagutegeka kubacyo. C'est grave, ukorera Imana abantu bakakugira icyo bo bariho bashaka. C'est grave, uri umupapa. Abantu bagashaka kukujyana ahantu ku ngufu. Itonde niba uzi Kristo. Nicyo bivuga turi ubuyobozi. Itonde. Yesu ashimwe cyane Aroni rero birakaje Imana reka nkomeze bimaze kurakaza Imana tubona Imana ibwira Mose reka dusimbuke cyane Imana bibagirwa mbese Aroni yibagiwe aho yavuye yari ibagiwe ibyo bintu Imana ibitubabarira reka mvuge kuri pression y'umuyobozi pression y'umupapa mu rugo pression y'umumama nawe n'umuyobozi mu rugo pression yawe aho ukora pression y'ibyuhagarariye pression mu rusengero pression y'umuyobozi yabayoborwa ku muyobozi iyo pression bagushyizeho igitutu bene data ndagira mbabwire hari igitutu kivuga muzi ko hari n'igitutu kitavuga pression mu bantu bakagupressa bakaguhata bakago cyu igitutu Aroni yumvise pression iyi yari pression y'abayoborwa mwene data ndagusabira nisabira twese mu myanya yacu itonde komeza wihambire ku mana wiseda subira ku mana yaguhamagaye subira ku mana yaguhaye uwo mwanya bien sûr ni byiza kumva abayoborwa ako fe attention batakujyana mu binyuranye n'ibyo Imana yagushakiraga none se ko ari Mose wabwirwaga
akabwira Aroni. Aroni ni wowe uyumviye ibintu bari abayisraeli batigeze bumva, ariko vraiment il a ses dépressions. Imani gufashe pression mu kazi, pression aho ukora, pression ahantu ukumva igitutu, ariko banza urebe kuko pression ishobora kuba nawe uyifiteho uruhare. Ya rwose pression ishobora kuba nawe uyifiteho uruhare, ariko mwibuka aha Mose nta ruhare yari afite. Mose ari kubyimana yamubwiye, Mose ategereje kumanuka, ariko mwibuke n'undi muntu tutaza kwibagirwa, hari hari un jeune apprenti witwaga Yosua, umwiga, umuntu uri muri training. Imana irira mu training abuhoro, aricaye nawe biramuyobe yari hagati, aribonera neza ukuntu abantu bajya basara. Imana yari umwigisha kuzasimbura Mose, aribonera ukuntu abantu bajya basara, arabyiboneye atari ko ndumva induru. Ati ndumva induru, ati ndumva induru. Mose ati yumve neza, banza widentifi iyo nduru iri mu rugerero, umva iyo nduru iri mu bantu. Bene data, iyo uyobora abantu ifo kumenya induru bavuga. Haleluya. Iyo uyobora uri n'umupapa uri na umenye induru zije, uzidentifi umenye zarizo, ureba induru zivuga zigusaba guhindura ibintu, ureba induru ivuga juste ari revolte rebellion, ureba induru y'umusemburo mubi waje iwanyu, umusemburo mubi waje mu rusengero, umusemburo mubi waje mu kazi, umusemburo mubi waje ahantu. Wumve induru ije, induru widentifiye. Mose aramubwira rero ati wowe iyo wumva iyo nduru urumva ari yabatsinze, urumva se ari induru y'abatsinzwe. Terekata abantu bariho barabyina bafite iminezero itava mu ijuru. Oh haleluya, mwene data Imana idufashe, iri somo riranyica. Iminezero itava mu ijuru, abantu babura Imana bakihimbira ibintu biza kubanezeza. Mwene data kizwa, ntugahimbe, ntugahure ushaka ibintu binezeza umubiri, kuko ibintu bigomba kunezeza umubiri ugomba kuba leze mu mubiri wawe, ukagira ngo ubwo Imana yakoze. Ntaho bihuriye kunezerwa mu mubiri n'umwuka wera n'Imana iri ikora, ntaho bihuriye. Bihimbiye iminezero. Yesu ashimwe cyane. Reka dukomeze. Mose rero afata ingamba. Umuyobozi, uyu munsi mu nzu y'Imana hari ibintu dutinya kuvuga nk'abayobozi, mbibabwire. Burya abayobozi uyu munsi b'amatorero turi ijwi ry'Imana, ariko muzumve dushobora kuvuga ibintu binezeza abantu byose, ako divorce ntawe uzayivugaho, homosexuality ntawe uzayivugaho, ibintu byo kwiyeza mu rusengero mugashaka abantu bejejwe, abantu ba mu nzu y'Imana ntawe ushaka kubivuga. Bene data, mbese ibintu byose tukarenzaho, ntidushaka kwadresa ibibazo biba biri aho ngaho, ntabwo dushaka kubivugaho. Ariko ndakubwira uri umuyobozi meme wa departement, iga kuvuga ku kibazo cyabaye, kita izina. Bien sûr ufashijwe n'Imana ikubwira igihe wakivugira. Yesu ashimwe. Ikindi, uri umuyobozi, uri umuyobozi ugomba kumenya kubyadresa nka Pawulo uko yabigenje. Hano rero Mose nawe yabigenje ati, yaraje aramanuka abaza Aroni. Aroni aravuga ngo nawe urabizi bariya bantu, nawe urabazi ubuse nari kugirana. Bene data ibyo ndabizi, muzima ubuyobozi kw'izo nkuru nzizi nange. Ahantu wicara ukabwira Imana uti nawe urabizi, ni ukuri nawe urabazi, nta kintu ibyo bivuze, nta kintu ibyo bintu bivuze. Imana irabazi nawe irakuzi, nta kintu ibyo bintu bivuze. Aroni yarahemutse akora icyaha. Mose rero araza ahagarara hagati aravuga ati ni rebellion, yagombaga kwadresa icyo kintu. Yabigenje ati rero abari ku Mana nimuze mu ruhande rwanjye. Bene data, iyo uri umuyobozi hari ahantu ugomba kugeza, ukamenya abari kumwe nawe n'abatari kumwe nawe, ukamenya abashaka gukurikira Imana n'abadashaka kuyikurikira. Ariko igihe cyose nawe nyine uri kumwe n'Imana, ukavangura ibintu. Yaravanguye umwuka wera amufashije ati no. Muzi uyu munsi muri Nouveau Testament uko bimera mu isezerano rishya, amakosi yabaye Pawulo yatweretse ati mwebwe, abwira itorero, ntabwo yavuze ngo njyewe ndaza nkure umubi hagati muri mwe, no, mwebwe ni mwizora umubi. Mwene data, igakumenya umuntu ufite umusemburo mubi kuri wowe, igakumenya umuntu ufite umusemburo mubi hafi yawe, wowe ubwawe igakubimenya, kuko ari undi ubikubwiye byahinduka ibibazo. Igakumenya umusemburo mubi ati no, nimuvane umubi hagati muri mwe.
uzu uyu munsi abantu bakoze nabi mu nzu y'Imana mu bwoko bw'Imana mbabwiza ukuri kugira ngo ubone umuntu wemera utahagaze kucyo yakoze Paul yaravuze ati gewe ntari kumwe namwe ntaraho ngaho ntanabihagazeho umwuka w'Imana ari kumwe nanjye arambira muzi ko abakristo badatekereza ku mwuka wera n'umuyobozi wa departement babwira nagendana n'Imana Imana izamubwira abantu ntibajya bemera ikosa kuko utabafashe abantu ntitwemera amakosa kuko nta waduhagaze hejuru abantu bahakana ibintu izuba riva kuko nta muntu wababonye bariho babikora ariko imbuto z'ibyo bakoze zigaragaza imbuto z'ibintu byakozwe zigaragara Pawulo ati singombera kuba nari kumwe namwe hari induru zivuga ariko jyewe je decide uwo muntu umuntu ukora ibyo ote bene data ndabwira uyu munsi mu nzu y'Imana umwuka wera yicaza abantu neza bene data abantu aho kujya mu rubanza imanza zitazarangira uri umuyobozi ifata ibyemezo uri umuyobozi ifata ingamba Pawulo agaragaje neza ngo bene izo ngamba nizo zigira neza uwo muntu hani kibi juje kibi tandukanye umusemburo mubi n'abantu gira icyo bikoraho ntabwo wabirebera gira icyo bikoraho kuko utegereje ko abantu bazakubwira ngo Yesu nakoze nti Yesu mvuga ibi Yesu njya kandi nkora ibi nta muntu wabyemera niko abantu tumeze nuko abantu twabaye Pawulo ati nibingombera ariko narindi kumwe namwe le fruit zirigaragaza ati kandi kibabaje muri rata murabyishimiye ntacyo bibabwiye bakundwa nshuti z'umusaraba ubuyobozi turiho twiga buro ntabwo bworoshye n'ukwemera guhagarana n'Imana ukavuga ngo bari kumwe n'Imana tugenda abatari kumwe n'Imana barorera ariko kandi nawe uri umuyobozi ugomba kwiboneza si ibintu byo kubwira abandi tugomba natwe twese kwiboneza Yesu ashimwe cyane hanyuma noneho ndangiza Pawulo yavuze ngo iki rya jambo rero nasomye rya Pawulo hari ahandi hantu yavuze ngo nabonye ko ngo iyo mwegera igaburo ryera ngo muri mwe habamo le division ngo ari kuzi ko division zikwiriye kubaho ngo kugira ngo abemewe bagaragare n'abatemewe iyo niyo systeme yakoresheje Mose abemewe bagaragare abatemewe uyu munsi mu nzu y'Imana cyangwa mu bwami bw'Imana biba ari uruvange nongere mbabwire kuko udashobora gusoma imitima y'abantu abantu twese turi yorobeka ako mwene data iyo wimenye Imana uri hano iyo wowe wiga kwimenyera Imana nta muntu ugomba kukubwira ibibi wakoze iyo kivanyeho mwijuru bakabibona neza kuri huropanta uriho wihana ndakubwira umwuka wera kuzuza nabanzi bawe ndashaka kuvuga akuzuza nabantu batakumvaga akuzuza nabandi bashaka kugenda neza ntabwo ari ibintu byo gupapira no mujye muhora mwihana tujye duhora twezwa dushaka gutunganya ibintu hanyuma noneho Mose ajya gusaba imbabazi Uwiteka Uwiteka aramubwira ati no gewe Imana irarakara bene data Imana igirakara muri Pawulo hari ahantu dusomye Imana yari yarakaye Imana yarakariye muri Pawulo Imana igirakara bene data iginishimo hari isoni isoni zaje mu iteraniro isoni zaraje mu iteraniro bene data Uwiteka aravuga ati rero kubera ibintu mukoze Mose wowe ndakwandika mu gitabo cy'ubugingo ariko bariya nzabahana Mose ati no ndashaka kubabwira ikintu wowe muyobozi wa departement wowe mu papa wowe mu mama niba ari wowe uyoboye urugo wowe mushumba wowe muyobozi w'iyi departement ntushobora kuyobora butazi cyo ni cyambere ntushobora kuyobora abantu tegera ngo umenye induru ziturukayo ntushobora kwitwa umuyobozi w'ikintu ntuzi uko barara ntuzi uko babyuka nta nasinye nimwe kwe ntibishoboka gufata ibyemezo ugomba gufata ibyemezo utabara basigaye tabara basigaye girira yuko abasigaye bakeneye kwigendera neza girira yuko mu bana bawe si bose basaze girira yuko nabo basaze Imana irabakunda hagarara winginge hagarara ubatakambire bene data reka mbabwire hari igihe imico mibi ifata abayobozi ukumva n'abahanuzi baricaye akavuga ngo Imana irabamaze izabamara reka nkubwire burya Imana ijya kumaraho abantu yabanje kubihanganira yabihanganiye yaba babariye yabigishije yongeye jya ugira uwo mutima mwene data jya ugira uwo mutima
usengera abantu wongera wingingira abantu wongera ugaruka imbere y'Imana wongera ugaruka imbere y'Imana ubingingire kugeza igihe kandi koko Mose yaje kubona imbabazi z'Imana kuri ba bantu rero ikindi kintu naba nasimbutse nagombaga kuvuga buriya abantu iyo bamaze kwibagirwa relationship murabizi kugendana na Kristo bisaba relation no kwimenyera Kristo no kumenya icyo ariho akubwira ariko idini cyangwa amategeko ashaka gukora ibintu buriya niyo mpamvu bavugaga Aaron yavuze mukweture muzane mugira ibi buriya barabikoze bakumva ni byiza barangije mwene data igakugendana na Kristo akuyobore wumva ubuyobozi bwa mwuka wera ndakubwira uzasanga uhuza n'abayoborwa n'umwuka bose wumva icyo umwuka avuga naho ubundi Yesu yaravuze ngo turi abakozi b'imbura mu maro niba twakoze ibyo dusabwa bivuga iki umuntu ugendana na Kristo mu busabane bwa mwuka wera tumaze gusengera hazabaho n'ibindi birenze amategeko hazabaho n'ibindi birenze kuko iyo twakoze ibyo dusabwa tubalezi tukavuga ngo twakoreye Imana no aba bantu bishimiye ko bakoze ibi naro nibyo bansabye nabikoze no ariko birengagije ko kuva mbere kose bariho bakora ibintu babwiwe n'Imana Uwiteka arabwira Aroni arababwira ibiki barakomeje baragiye Uwiteka abwiye Mose nako Mose abwiye Aroni abwiye abayisraeli barakoze ibuka neza yupfukama n'ubu ngubu uvuga uti Imana imirimo itegetswe n'amategeko sizanyiza ariko ijwi ryawe rirambwira iki urugendo rwawe rurambwira iki Imana ntabwo uri umuhanga mwene data nta muhanga w'urugendo dutyaza amatwi twumve Mose yamenye ibisati murebe ntacyo yabikozeho nta kibi ibintu bibaye atabizi ariko reba nawe akubise hasi ariko njya ntangara Uwiteka iyo avuga ngo nta muntu wihanganaga nka Mose nkavuga ko wampa ngo nsobanukirwe ibi bintu Uwiteka azi neza ukuntu Mose yananiwe no kwinjira i Kanani kubera Abayisraeli ariko ngo nta muntu mu bantu bose wihanganaga nka Mose ariko bivuga iki ni ukuvuga ngo mu bana b'abantu azi ko ibintu yihanganiye byari bikomeye kuko yabishobozwaga nawe Yesu ashimwe cyane kandi Imana irababarira ndangirije kuri ijambo umwami Imana mu izina rya Yesu mu mbaraga z'umwuka wera arababarira mwene data gorora ubuyobozi bwawe gorora huri vuga ukuri ku mutima wawe ibikunanira bibwira Imana bwira Imana mugenda ni kwambika imbaraga ibigukwaza imbere ubyihanganire pression z'ubuzima uzihanganire kuko ufite ukwihanganisha ariko we kuabandona la course mana data mu izina rya Yesu ndagushima birasobanutse birihagije dukize kwiyubakira Imana dukize kwiremera Imana dukize kukuburira irengero tukiremera Imana dukize kukuburira irengero ry'uburyo tugushaka n'uburyo twibwira ukwiriye kumera tukiremera ikitworohereza tukiremera ibijyanye n'irari ryacu tukiremera ibisa n'ubushake bwacu ntabwo uri Imana isa natwe ntabwo uri Imana ikora nk'uko dutekereza papa tugirira imbabazi aho twateshutse Mana tubabarire aho twiremeye mwami ubucocero nk'ubwa Adamu tubabarire aho twiremeye mwami gukiranuka aho twiremeye ibitunganye twirengagije ijwi ryawe twirengagije uburyo washyizeho ibintu turengagije uburyo washyizeho gahunda twirengagije mwami imikorere y'umwuka wera duhe umwuka wera twuzuze umwuka wera duhe mwami kugandukira mwuka wera mwami nitugandukira mwuka wera tuzahuza n'abagendana na mwuka wera bose mwami Mose ngo yatandukanije abarewe n'abandi ngo uwo munsi hapfuye abantu benshi mwami uyu munsi twirengagize ko tujya dupfa mu rugendo ariko ubuntu bwawe bukongera bukaduhagurutsa amaraso yawe akongera akaduhagurutsa gira buhagurutse uyu munsi mwami reka twe kwishyiraho inzira reka twe kwishyiraho imikorere reka twe kwishyiraho ibintu uko tubyumva tubabarire twese buri muntu mu mwanya we uduhe kumvira mwuka wera dukurikire mwuka wera dukurikire inzira ya mwuka wera kabone nubwo bidusaba ikiguzi ibiremereye ubwitange mwami tugendane na mwuka wera urakoze kubyumva urakoze kubikora mu izina rya Yesu amen amen dushimi Imana kubwijambo dushimi Imana kwituganirije
mwene data umutima gumye gutekera gutekanira imbere y'Imana uiteka ari kutugirira neza. So dusoza rero gahunda y'uyu munsi twifuza kubagezaho itangazo rimwe nuko ejo dufite iteraniro twese tugahurira hamwe ku rusengero amasaha ni yayandi saa 11 n'igice tukageza isamoya. So ntubure uzaze uiteka yongera tugirire neza turi hamwe dusengane kandi twongere twumve ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha mugire umugoroba mwiza. God bless you.